ibyo ntago nabimubwiye kandi nanuga ari ngombwa se ni ngombwa byo kugenda mbira umuntu ngo umwana ufite n'uwo atora wibyo ntago ari ngombwa none se ubwo ni warashimira oke ngende proud yabyo kuba narakoze igikorwa cyiza numva ko buri muntu wese yakagombye kuba gutyo so mbabarungire ubwo nari gukora iki nari kuba nyimusohoye wapisha ubwo papi aramutsafa akamubura sinzi icyo wasobanura ano nibandi uburyo none wese yihamagarishwa ngo Tracy kugira bamwumve ngo mwumve ariko nubundi yange akunde umva kigaragara Ijinji akarara akarara muno akarara muri no turabisubiramo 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 ubu ubu oya Anita oya nakananje ngende mbabarira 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 ngende please reka ntware umwana wawe I'm going to go to the house. Ako abikora ibintu umujinya n'ubukoresha ibintu byita re umwana kuno abanze kuba neza n'ubyikunje ndafitana umushyira ntareka ngende nje kuryama kanye kuryama naho umugabo wabwo sinzi ko bizagenda cyone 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 koko Peter rero ndagira ngo tuganire ariko hari ibintu ushaka kunkorera ushaka kunkorera ariko ndagira ngo ube seriye noneho ntabwo ushaka bwa buturage bwawe se ntagumara ndi seriye koko Peter Uribuka ngutuma kuri wa mugoro kinjirayo reka na mugabo udakosa ariko umugabo udakosa ni umuntu agwaye akubwiye ngo kora gutya na gutya na gutya ukare ukongeraho ibindi ugomba ibyo yakubwiye aribyo reka uretse umugabo witwa Yesu numvise ngo yavuye ku isari ntungane nta cyakoze umva ni Yesu we ni umuntu ukomeye ko ngewe se okay umwana w'umuntu reka bita ntago tugiyemo ibyo byarije nshaka ndagira ngo tuganire ndashaka nkorera ibintu bibiri Ejo bundi niba ari nijoro madamu yambwiye ngo umuntu bita Aruno ngo yaje hano ngo arambure ibyo bintu kuko nibyo Aruno waramubonye inde Aruno Uko watinze kuzigiye wa mamagariye kubumba nkamba ugeze ntitse nzi ubyo ntige mu nzira nuko nashaka kugera iwanje so ngira icyo ushaka kumbwira kuko ntago ari ngombwa kugera iwanje ntabwo nzi ko bigeze ahangaha ahuze kuntegera mu nzira kandi umubwiye ko nje kureba iwawe mbwira icyo ushaka kumbwira Anita ntabwo nshaka gutongana okay sawa nakomeje ushaka kwisabira nakano ushaka kunsaba wowe wow okay nashakaga nyihangane ntabwo ari ugushaka kurakara cyangwa ugira iki sibyo nge nciye bugufi rwose takwinginze nturakare waretse nkazana umwana kamugarura Arno ndakuruye ranze ntawigeze uzamo ibyo nakubwira Kapita rwose uramubwira amaze kumbeshya iki kinini ariko nshaka gukurikirana ibintu nkamenya ibyo ari byo ndagira ngo ndero guhirijo umenyere umuntu bita runo umumenyi wariwe Aruno mumenye umenye wariwe nibi naba ngombwa uzamuhamagara ubwire ko giye mushaka Anita Aruno umubwire ko giye mushaka azaza hamwe namuzi se nta adresse ngira ariko ufite ubufite umutwe ukora cyangwa umutwe wuno kugenda na ari binoneho ubwo birasa ko nyine umukuri wawe uyu mubyara wanje mugenda nkamenya ngaruno ni muntu kuki ibyo bitekeje nibyo ngibyo nshaka okay none kuko namuzi reka nzajye muri telefone y'umugore wawe cyakimeze na runo nzamushaka mvugane nawe umva reka nsoze ntabwo ndaneza kuvuga kandi kuko umva soza ama tuzagura sibyo nta pampa ibyo byose biri ku mutwe wanjye hari ikibazo
ariko reka kubaza Anita ukeka ko ufite amafaranga angana iki arufe yumfite kuburyo uza kunkangisha ngo nta mata ngo na papa bakubwiye ko mfite cyose amafaranga mfite igihe cyo kugura ayo mapampa nayo mata mwicyo kibazo mfite ako tuzi sinatangiye mvuga nti kiye bugufi sinishize hejuru nkaho ufite amafaranga sibyo okay ubusabe bwanyu bwakiriwe ariko ntago buri bukurikizwe ani reka kugire wowe narano mwagiye mutekereza ko Tracy ari injiji mugiye kugira eh mugiye gufata mu gakintu ko mwishakiye sibyo oya oya wavuze reka ntange mvuge tsose afata umwana niho kumukubitsa muri make ngo mwanze muze mu jishishe Tracy hanyuma uzamugarura umwana so niyo mitwe mu muraneka cyo mwakishije ubu si Tracy ndashaka bitarenze iminsi ibiri ubu icyo kintu wakirangije n'uwo ngo aruno twabonanye uriya mubyara y'ukwese bimbaze kongera be ariko uvugishije kuri Peter uretse kwigenda Anita mukunda ndinge bimwe ngenda ndenzaho ninde wakuyangana ku mwana z'akamara igihe kingana kura mu rugo nta muyobozi umuzi ntituzi se nta kintu kimwe kiwe tuzi he bikamara iki gihe cyose kingana gutya biriya ni bibazo biri byaje mu rugo wanje eh nyine mubyera wanje uramukunda niyo mpamvu wihangana ibi bintu ariko none ndarambe bimaze kuba byinshi maze kurambirwa ariko se nubundi ibi bintu byari no wabiretse kumbona nubundi bira byo gutesha umutwe nibyo kunesha umutwe eh nako nzabikora Peter ndashaka kubiseriye noneho ugende uri seri apana ya mikino yawe uwo mwana wamwemeye ubishaka ngende umugumane sibyo tuyifate nk'aho ari ubuyobozi bwamugoye ukamurera cyangwa se kubona wa mutora gukagenda ukamurera si mushake wanjye ndareka nkuzi ikibazo ukundana ibyo bihuriye siniyumvisha uburyo umwana utagize icyo atwaye ungana kuriya sibyo Arno yatoraguye sibyo kubw'impuwezi wowe umukunda ukanga kumuha support ntoya cyane ntoya ese yagize ikintu kivuka kinini wabyihanganira se usigaye ari umugenzuzi usigaye ari umujyanama w'ubuzima usigaye ari igikibudi oya nituvugane nabi yesinshi kuvugana nawe nabi urabizi ko nge ngukunda okay so niba nawe unkunda rero wakiwa niba koko nawe unkunda wakifuje ikima amahoro n'ikimfimisha mugiye nashaka uya mwana iwanje ukabyumva ukabyubaha si mushaki wanje cyo kubwira ngo genda ukore iki kintu warangiza ukinjirayo ah ah ndashaka uwo muntu mumbonere ikindi cyo cya kabiri nshaka kuri wa mugore handi nakubwiye ukagenda ukinjirayo ndashaka kunjyana yo none nkigirayo Anita aramwinginze kenshi ngo njyane yo arabyanga ariko nge nshaka kwigira none ura mugore nkagenda nkabonana nawe urahibuka nzakugezayo rwose urahibuka aho hano cyane Peter nago tuzagenda umwire ngo nibagiwe inzira ngo cyangwa ngo inzu na nayibuze ni mudukaritie twinshi tumeze ukuntu ariko nzahibuka mu mutwe wanjye rwose nanundi mu nda hafotora ni mu nda fotora rwose ndi mu nda yibona narakameye neza ijisho ryanjye ryarakameye rero Peter mbeje sinjya nkunda umuntu nshisha muturira twinshi ejo wagenda ukajya ukajya kumenya ahantu neza ukazahanjya ahantu haza pano kumbwira ngo twibeshya kahira tukata twibeshya kahira dukata oya urabyumva genda umenye inzira neza si ibintu bibiri nguhaye Peter nibikunanira narakarikarikarikari ako ari mission za MC gensinda nge ibintu binkorere kandi mu minsi mikeya nzabikora da okay reka ngende nitegure nge kukasa ariko icyo kintu nizere kuri bugikore sawa ariko ukundana n'umukundana nibye se bivuze uri mwana se mumbwira ko atari uwe kera mutoraguye right siko mubivuga siko mubivuga hanyuma nubye gute aho gumenye hari byinshi munaziranye ho nazi what nese ko mutaje kumbwira ngo ngomba gukundana no nibye kuva rya mwana se yarabaye ibyiwe nyine kandi aramutoye uri mwana aramukunda yamugize uwe vraiment sibyo yaramutoye nawe mbona umukunda ariko wamugira uwawe ukuri bo washishikaye ne wamugira uwawe ntago ari nge wamutoye Anita ndaramukunda pe Anita nyumva neza unyumve witonze nsubira unyumva ugize ute witonze niba ushaka muri hagati yanjye nawe hamanuriye mwana sinzi mubone wanjye kandi niba mvushaka inama yanjye nawe ntawe sinza kubona wanjye
kandi wari wakoze kuza. Ariko John utambeshye ukavugisha ukuri noneho atari bya bindi byawe byo kubeshya. Uri mubyara Anita? Yes. Anita ni mubyara wanjye. Ahubwo naje gutungurwa kubona hariya muri aruko. Oya, ahubwo ngiye nibaza ukuntu yaba ari mubyara wawe akaba afite umutima mwiza ukaba ufite umutima mubi. Nashaka gusobanura se. Ariko reka umbwire. Ariko reka maze mubwire. Wifuje ko umwana wanjye abaho nabi. Unyirukana muri biro yawe ngo ntiyaharara. Ubu ni muri kurara mu nzu. Oya, ntago muri kurara mu nzu imwe. None se inzu na biro bihuriye koko ni bitandukanye? Nta bitandukanye. Ngicyo nasaga nashakaga ni icumbi. Icumbi. Uranyirukana unyima amafaranga. Ngama amafaranga yanjye ariko. Yambe. Just give me akazi kanjye wagakoze nabi. Urumva kuko uri uguhemba? Urumva unaguhemba koko? Anuvugisha ukuri. Wowe ndaguha akazi aho ubivanze mu nibindi. Icyo kibavanga amasaka n'amasakrema. Ibyo tubyihorere ngambwira ikintu wacakiraga. Oya ndashareka maze kubwira. Reka kwiteranya umutima wanjye kandi nugahuze umutima w'umugore n'umutima w'umugabo. Nawe bihuriye. Ahubwo mfite ikibazo nshaka kubaza. Ubundi ni ryari wabonye umwana wanjye ko ari hariya? Ese ubundi wese umumenya cyangwa naragenda perereza ndakura hehe na hehe nibwo kura umwana wawe wamusenga kangahe mu biro byanjye? Duruna hindi decision nayo gufata no kwirukana kuko ubisha akazi. Warakoze. Ariko still ubu ngubu muri kurara mu nzu imwe imwe ruvuga ngo haramutse haje ibibazo mwese mwabibonera rimwe. Iyo nsaba icumbi ukareka kurara mu biro byanjye gute se? Nawe ubwawe wagiye gucumbika hariya kwa mubyara wawe? Kwa mubyara wawe ngera gucumbitse imwe mu ndi hariya ni muri family first of all. Ariko uracumbitse naga ari wawe? Ikindi hari impamvu ndi hariya iyo ni wayimenya. Okay, just mbwira ni iki cyakiraga. Urabizi ko waje ni wabona nyirurugo? Yego, niwe narinje kureba kuko Anita yambwiye ko anshaka. Rero naje kubwira ko wazasubirayo asaba hari kizasubirayo uzasubirayo azaba hari none cyo mushakiro zakibona. Ariko nanone niki kwibaza impamvu anshaka cyane? Ni gura mwana cyangwa ari ibindi birashaka kumbaza? Ni ukuvuga ngo wowe sinjya mu bintu byinshi cyane, wowe uzagende nk'ukore waje ntaboneke bitewe uri umugabo agira inshingano nyinshi cyane. Ndabizi ko ari umusirikare, ibyo byo ndabizi. Umusirikare rero aboneka gake gashoboka. None se yagutumye? Yanumye ati ndibwira umusore wanshakaga ubusimpari ariko none nzaba mpari. Ubwo nabyo naje kukubwira uwo uzaze noneho ubu arahari akanya gato kabyaza umusaruro uzumure none wumva icyo gushakira. Hari ikindi wambaza? Ndabizi nta kindi ashaka kumaza uretse usibye umwana wanjye nta kindi. Ahubwo ikibazo mfite arabizi ko kuri umugome.